Ntabwo mpereza amafaranga yanjye, ntabwo mpereza amafaranga yanjye. Ndetse man, umva nyine twumvikane. Ntabwo mpereza amafaranga Nyine umva twumvikane nyine, Ntabwo man. mpereza amafaranga Nyine reka twumvikane. Wa muswa, nambaye imyenda yose gutyo ko uri kumbwira ubugoryi nk'ubwo? Reka twumvikane nyine, man, nyine ndekura winiga, twumvikane. Aracyari kuba nk'ibisanzwe, nyita Kiss FM, radio y'abakozi, cyangwa se unyite BTN, amakuru muri quartier. Mpuye n'umukapo hano bya danger. Bakwita ni papa wanjye? Uri kubaza ageze? Yego, cyangwa n'undi usize inyuma? Oya, ni wowe ndi kubaza, papa wanjye. Wanyita uruga cyangwa kuri bari, barabizi mu kiwanja kabisa. Kuri bari. Ehehe, ni urucabana. Okay, ni ukuvuga ngo ngiye kukubaza. Oya, reka kukubaza, nkureke, reka nkuhera ibiceri. Wamba nari. Ni ukuvuga ngo Ni uduceri. mfite 50,000 hano by'amanyarwanda. Ntabwo ari amarundi? Ni amanyarwanda, papa wanjye. Okay, naribi. Urakuramo iyo myenda yose, usigarane bogisi, nguhe inoti ya 50 y'amanyarwanda. Ari tayari se? Ari tayari amafaranga 50,000? Amafaranga ndayafite, papa wanjye. Y'amanyarwanda. Ndayafite, papa wanjye. Ntabwo ari abakodeti pe kuteta muhura mutubeshya, bro. Wapi, marabona naje kubeshya umuntu w'umusani nkawe, man? Naribi, njye ndi tayari, naribi, mbwira nimba utambeshya. N'ipantaro urayikuramo? Ndayikuramo, bro, nimba utura ntabwo ari ipantaro wa kintu. Dore njye ntabwo mba naje nambaye ipantaro gaswere. Urayibona se? Wavuga deodorant, dore igihe boro mba nambaye gaswere. Amaye. 50 zirimo se? Oya, zirimo, man, papa wanjye. Narenda bukuramo n'ubukote n'ububiri. Urabukuramo? Tuba mu Musanze hagati, bro. Bikurikirane, ntaribi. Ndahera hasi se hejuru? Hera aho ushaka. 50 zirimo se? Zirimo, papa wanjye. Sawa, umva se, ntabwo njya nyine uri kumva se? Wowe ugira ikibazo, man. Ntari bu 50 burimo se? Urimo. Ntabwo mbeshya, ni ugukuramo ubwenda bwose. Wowe bukuremo, jya amafaranga yanjye ndayaguha, papa 50 wanjye. Nkatsindira. Ntari n'undi ndatangira gusumbamo nabirenze. Umukandara murawuzi se? 50 zirimo, bro. Se kuri kubisubiramo, man? Oya na. Cyangwa niba ufite ubwoba ubyihorere. Oya, njye ndabikora nese ari uri wowe ndi gutinya se? Oya, niba ufite ubwoba babyihorere, ntaribi. Si kugakuramo se? Zireke tubireke niba ufite ubwoba. Oya, ntabwo ufitemo. Narizo 50. Reka tubyikorere, ntaribi. Narizo zimeze 50 zanjye, brother. Nyine umva twumvikana nyine. Urukumva njyewe nyine ndi umu content creator, sibyo? Njye nyine nari gukora utuntu tw'utuvideo ngo ndebe ko nabona utuviews, ko mfite bibiri. Mwanya. Ntabwo mpereza amafaranga yanjye, ntabwo mpereza amafaranga yanjye. Ndetse man, umva nyine twumvikane. Ntabwo mpereza amafaranga Nyine umva twumvikane nyine, Ntabwo man. mpereza amafaranga Nyine reka twumvikane. Wa muswa, nambaye imyenda yose gutyo ko uri kumbwira ubugoryi nk'ubwo? Reka twumvikane nyine, man, nyine ndekura winiga, twumvikane. Ngambwira. Winiga nyine. Ntabwo Twumvikane. nakuniza muswera we. Nyine reka Umva se. mbyukanye, Mwamwankura umugira utu rwacu. Reka mpagarare.